Ibi hebdi zakuru mesemo kuri BTN TV unamanya makuru y'Ikinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Ambasaderi w'u Rwanda muri Ethiopia General Major Shadi Karamba yashyikirije Perezida w'iki gihugu impapuro zimwemerera guhagararira inyungu z'u Rwanda muri Ethiopia. Naho abaturage bo mu murenge wa Shyira w'akarere ka Nyabihu baravuga ko bahangayikishijwe n'uko iyo bavuganye n'itangazamakuru basigara batotezwa na bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze. Makuru yacu turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda, aho ambasaderi wa Ethiopia muri Sudani yatangaje ko inyubako bakoreragamo iherereye Khartoum yibasiwe n'ibitero bigendanye n'imirwano imaze iminsi muri kiriya gihugu. Ikatwa ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parme Nkuru ndetse na Fred naho ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Nkwibutsa ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu yo ku buryo burambuye reka tuyahereye kuri inkuru, aho ambasaderi w'u Rwanda muri Ethiopia General Major Shadi Karamba yashyikirije Perezida w'iki gihugu impapuro zimwemerera guhagararira inyungu z'u Rwanda mu gihugu cya Ethiopia. Tariki ya mbere Kanama 2023 nibwo Inama y'Abaminisitiri yahaye inshingano General Major Shadi Karamba zo kuba ambasaderi y'u Rwanda muri Ethiopia avuye mu gihugu cya Tanzania. Kuri uyu wa gatatu Ukwakira 2023 ambasaderi General Major Shadi Karamba yakiriwe mu biro bya Perezida wa Ethiopia amushyikiriza impapuro zimwemerera guhagararira inyungu z'u Rwanda muri kiriya gihugu. Muri Nzeri 2023 nibwo Abanyarwanda ba muri Ethiopia bakiriye ambasaderi Major Shadi Karamba mu ijambo yagejeje ryo basabye gukomeza gushyigikira u Rwanda mu iterambere no kugira uruhare muri serivisi zibafasha abaturage yaba mu bwisungane mu kwivuza. Naho bamwe baturage batuye mu murenge wa Nyamyumba w'akarere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishijwe n'abo bagabo basigaye banga kujya gukora bategereje ngo iby'abana babo bagiye gukorera, kandi abo bana bakaba bari mu kigero cy'imyaka 14 na 16. Jacques Tuyishimiye. N'abaturage bo mu murenge wa Nyamyumba w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abo basigaye banga guhaha ngo bagategereza ko bahirwa n'abana babo ngo bari mu kigero cy'imyaka 14 na 16. Hari nk'abana bagira gutya kajya kwikorera ibisheke amafaranga babonyemo amafaranga babo bahembwe iwabo ababyeyi babo bakayifashisha mu mirire mu mihahire y'iki gihe. Tuba twagiye ko gushakisha nyine natwe tukabona ngo utwo tundu nukuza tukapfa kuduhereza natwe tukapfa kwakira. Hari n'igihe na papa wacu nawe badafite akazi na mama ndakazi afite bikaba ngombwa natwe twabona ngo umuntu watuvomera akaduhereza igiceri bikaba ngombwa tugikoresha mu rugo. Buriya yafatishije ubu ndakundi byogenda ahaga utwashye nuko tugadusa mu rugo turi. Bakomeza bavuga ko ngo abagabo muri uyu murenge ngo bajye ibihe n'abana babo mu mihahire y'urugo. Iyo yaronze ndabikirara muri ibi dore imibereho ko naniko inariho. Ubwo mwese munateranyaga wabonye ngo 500 akabona ngo 500 ubu mukare bukundu nyina nawe yoba uwo mwana nawe ni ubukene baba buri mu rugo, ariko none yabonye ngo amafaranga 500 nasa akabona igihumbi yaba kure y'ibisimbi bibonekamo kugira ngo babone imibereho. Natwe mushima cyane kuko nubavuga ati reka njikira kambe k'amatafari n'itafa ni senkani nubaca amatafari ge 200 aravuga ati nabonye ubujyanye 3,500 akakunganira nk'umwana ufite ubwenge. Nanone kandi bakomeza bavuga ko impamvu iri gutuma abana bahahira base ngo biri guterwa n'imibereho y'iki gihe. Nyine ni cya kibazo cy'ubuzima bw'iki gihe haba ari uburyo bwo kubura uko abigenza. Umwana nimba azanye 500 se nawe akaba yabonye igihumbi barongeranya tu ubundi buzima bugakomeza, ariko urumva ko ntabwo babikwiriye, ariko ni ubuzima bw'iki gihe bugoye. Bakomeza bavuga ko ngo abana bari kubahahira ngo bitewe n'uko nabo baronse bahaga nabo bagereranyije ukundu imibereho bafite nabo si yajya kugura inyama cyangwa akajya kugura ikintu cyo adafite, nta n'ukwihangana akajya kureba yaragura ngo utujumba twari twabonetse tukararira utwo bagahaye utujumba utuboga agapata ibintu nk'ibyo ngibyo n'abana benshi cyane. Inyamyumba yonoho n'ibibazo abenshi ni abana babatunze bakajya bihagararaho. Nanone kandi bamwe mu baturage bo muri uyu murenge bakomeza bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'iterambere ry'abana ngo batari kwiga gutera imbere atari kwiga nabyo urikumva ko ari ikibazo.
yagomba kwiga umwana wize atandukanye n'utarize araza arasenga sasi umwana wanjye mumbwire ngo ajye ku ishuri ko afata amafaranga reka da nago nagenda kurahubwo nuko nakundi nubwo umugabo yahisemo niko imana yabishatse abo bana bagomba kujya mu ishuri bakiga ndi bakomeze guhahirira aba basi itangazamakuru riganira na Nzabonimpa Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rubavu ku kibazo cy'abana bakoreshwa imirimo itabagenewe yarisubije muri aya magambo agira ati ntabwo byemewe bihanirwa n'amategeko cyane ko none ubu ngubu turi mu gihe cy'amashuri mu by'ukuri umwana wese yagombye kugana ishuri ntabwo umwana utarageza imyaka y'ubukure yagombye kujya mu kazi cyangwa ngo nakoreshwe n'imirimo itemewe ni amakuru meza rero tubonye mu by'ukuri ni meza kuko adufasha gukosora no gukosorana aho bibaye ngombwa icyo tukomeza gukora ni ukurushaho gukora isuzuma n'ubugenzuzi aho abana bafatirwa ubundi ababakoresha bagafatirwa ibihano n'ibyemezo bishingiye ku cy'amategeko ateganya kuko buri wese nk'uko mu kibaza buri wese arabizi neza ko hari imirimo itemewe gukoreshwa abantu batoya ubusanzwe mu Rwanda nimenyerewe ko umwana ahahira se ari nabo bamwe bahira bavuga ko ngo ari amahano abandi bakavuga ko ngo bitangaje kubona umwana akoteza ngo kugira ngo akunda ahabwe amafunguro n'umubyeyi we Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu abaturage b'umurenge wa Shyira karere ka Nyabihu baravuga ko bahangayikishijwe n'uko iyo watanze amakuru mu itangazamakuru bakomeza gutotezwa n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze Gaston Nirembere ni abaturage b'umurenge wa Shyira w'akarere ka Nyabihu bavuga ko bavutswe uburenganzira bwabo bwo kuvugana n'itangazamakuru kuko ngo iyo hari abanyamakuru baje muri aka gace batuyemo maze akagira abaturage bavugana nabo batanga ibitekerezo n'ibyifuzo byabo ngo abo baturage basigara nta mahoro bafite kuko ngo bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze basigara babuza amahwemo bagahagwa kato abandi bagafungwa ndetse ngo hari n'abadahabwa serivisi mu nzego z'ubuyobozi ngo nuko bavuganye n'itangazamakuru kubera gutinya kubera ubwoba bakabaguhaka tukabigicibwa iyo uhuye n'ikibazo baravuga iti ni wowe niwawe uzaduteza ibibazo ahubwo bakanagufunga utazi ukuntu wowe wamitanye ariko ngo navugiye babaye ndicyagiye ibiryo byari byabuze kuri Shyira ni njye wabuvugiye bahita babahereza rero naravuga iti usigaho duca ruhinga ugahamagara abanyamakuru icyo gihe byamukuye ku murenge aza kumureba hatuye ku bito niho bahuriye ahubwo ati mbese weho wiri kuvuganira abantu ibyo birakureba ibyo byarabajya kumwirebera n'imodoka ikindi turi kuri site kuri Shyira hari abantu n'ubundi bari barimye ibyo kujya barabimye n'uburenganzira haza umunyamakuru icyo kibazo cyo kukinjiramo ku bantu babivuze nta mahoro bigeze bagira na n'ubu bajya babibacurira mwahura cyangwa bajya nko kumureba ukumva gukubise rya jambo nubwo waba wakubise cyane rwose kubera yuko ikibazo warakibaho nuko bagukurikirana mpaka nubwo yaba ari umwana wawe wagize ikibazo ntago yabaze nimba uvuze ukuri ho bakugenda bakakubwira ngo naho wahamagara ntacyo byadutwara niko tubayeho muri Shyira ibyo ni ibintu tumenyereye muri Shyira ngo nanimuka mu murenge azasika gutanze n'uzaza azaza kuzi neza kuri iki kibazo guverineri w'intara y'uburengerazuba Bwana Dushimimana Lambert yavuze ko agiye kugihagurukira no gukumira uwo muco mubi wa bamwe mu bayobozi batoteza abaturage ngo nuko bavuganye n'itangazamakuru ikindi ngo akaba agiye gushyira imbaraga mu kwigisha no guhitura abo bayobozi bafite imyumvire yo kubuza abaturage kuvugana n'itangazamakuru kandi ari uburenganzira bemererwa n'amategeko kugirana inama nimugoroba zireba nk'ibyo bya ibyo bibazo byose maze iminsi duhuye mu mashuri ariko ubwo nacyo tura uyu munsi niyo dufite ndaza kuhibanda cyane ariko ubwo naho ubutaha akarere ka Nyabihu ntajya mubona aho ngaho nzashyira imbaraga kugira ngo ndebe uko bimeze kuko ntabwo numva umuturage uri aho ngaho udashobora kuvugana n'itangazamakuru ufite ibintu yemerewe muri gahunda za leta akaba adashobora kubibona uze hari abayobozi bameze bato bitewe n'uburyo abo baturage batotezwa na bamwe mu bayobozi ngo nuko bavuganye n'itangazamakuru abatwagandiye buravuga ko bakomeje no kwishinganisha kubera ko bahisemo kuvugira ku mugaragaro kugira ngo ibyo bavuze bidafatwa nk'uko hari ku buyobozi kuko ngo gutanga ibitekerezo mu bwisanzure ari uburenganzira bwabo ndetse bakagira n'uruhare mu bibakorerwa bagaragaza ibitagenda kugira ngo bishakirwe ibisubizo hagati aho ibi bikumvikanisha ko inzego zibishinzwe zigomba gukomeza gushyira imbaraga mu gusobanurira bamwe mu bayobozi ingingo zijyanye n'ubwisanzure bw'umuturage mu gutanga ibitekerezo n'ibyifuzo bye mu itangazamakuru adahutajwe Gaston Nirembere BTN TV
Kamba shimwe tumemukurikira makuru ya BTN TV nshimira cyane Ferdinand kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngewe ndi Maripa Mnyunguru mukomeze kunogerwa ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.